Reka tubasuhuze mwebwe abaduteze yombi. Reka dushime Imana itwemereye uko tugeza muri uyu mwanya tugihumeka. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana. Ku mazina nitwa Gafishi Safari, kabandi umubwiriza w'ubutumwa mu itorero ry'Abadivansi munsi wa karindwi, abagorozi nyakuri. Kuko ibyo tugiye kuganira ari iby'Imana rero, reka duce bugufi dusenga Imana. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, tugushimiye urukundo rwa rutarondoreka rwabanye n'ubugingo bwacu. Tugiye kuvuga ibyawe turi abantu, gangwe n'ubihagarareho nk'Imana, idusobanurire nk'uko ubishaka, ibyatuma uhabwa icyubahiro, natwe tugaherera mu ruhande rwawe, udusangize n'abakunda bose ku bwa Yesu. Amen. Bavandimwe, nshuti z'Imana, reka tuganire ijambo rikomeye cyane, kuko maze kubibabwira turababwiriza ubutumwa bw'ubushake bw'ivugurura n'ubugorozi. Tugiye kuganira amagambo akomeye, kuko ijambo ry'Imana ryose rirakiranuka kandi rirera. Ariko reka tuvanemo ingingo imwe aba ariyo tuganira. Tugiye kuganira ijambo ritubwira ngo inkomoko y'ubuharike niyo soko y'umubabaro mu muryango. Inkomoko y'ubuharike niyo soko y'umubabaro mu muryango. Iyo nkomoko y'ubuharike turaza kuvugamo ibintu bigera kuri bitatu, cyane cyane umugambi w'Imana mu muryango. Umugambi w'Imana mu muryango, iyo ni ya mbere. Iya kabiri, ubuharike bwaje bute. Iya gatatu, umugambi w'ubugorozi nyakuri nuwuhe mu muryango. Cyane ko impamvu mbivuga, niba ari ikintu Satani yibasiye muri iki gihe cya none, ni ibijyaniranye n'umuryango, nibyo tubona muri iki gihe cya none. Ni isenyuka ry'ingo nyinshi, n'ubuharike bwamaze kwiganza cyane cyane mu bita ko ari abakristo kimwe n'abandi bo hanze. Rero mu bintu twahagurukiye nangwa se ubutumwa bwiza buheruka bwagurutse kugira ngo bwamaze, ni ibyerekeranye no kugarura amahame mu mwanya wayo, cyane cyane gatanga ka mbere Imana ikiyahanga. Rero ndagira ngo tuze kuvuga kuri izo ngingo nk'uko zimaze kuzivugaho, cyane cyane duhere ukuntu gahunda y'Imana mu muryango uko yari yarabiteganirije nangwa se yabitegetse kugira ngo bibe, nk'uko turibuze kubisoma ngaha mu gitabo cy'Itangiriro igice cya kabiri umurongo wa 18, aho handitswe ngo: kandi Uwiteka Imana iravuga iti, si byiza ko uyu muntu aba wenyine, reka muremere umufasha umukwiriye. Uko niko Imana yavuze ati, si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Yagombye kubana n'umufasha umukwiriye, cyane ko Adamu yari amaze kwita inyamaswa zose zo mu ishyamba ndetse n'amatungo yose abyita amazina, ariko yari atarabona umufasha umukwiriye. Ni muri ubwo buryo rero tujya ku murongo wa 22:21, Uwiteka Imana isinziriza uwo muntu buticura, arasinzira, ikuramwo urubavu rumwe, ihasubiza inyama. Urwo rubavu Uwiteka Imana yakuye muri uwo muntu iruhindura umugore, imushyira uwo muntu, aravuga ati, uyu ni igufa ryo magufa yanjye, nakarakomara yanjye, azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo. Ni ukuvuga ngo yiswe umugore, uyu ni igufa ryo magufa yanjye, nakarakomara yanjye, azitwa umugore kuko akuwe mu mugabo. Cyane ko iki kintu ni ikintu gikomeye cyane abantu benshi badasobanukiwe, ari na mpamvu nashatse kugira ngo iki kintu tukiganire kandi cyumvikane neza. Ari ku murongo wa 24, ahanditswe ngo nicyo kizatuma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore w'akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Iri jambo bombi bakaba umubiri umwe ntabwo avuze benshi, ahubwo n'abari babiri ariko babaye umwe nk'uko Imana yabitegetse. Rero uko niko Imana yabitegetse kugira ngo umuntu agire umugore umwe, si byiza ko uyu muntu aba wenyine. Amuremeye umufasha umukwiriye, kandi bombi babaye umubiri umwe. Ese iyo tugiye mu gitabo cy'Imana, kugira ngo nibura wenda tubibone neza cyane, muri igitabo cyitwa Abakurambere n'Abahanuzi, ku rupapuro rwacyo rwa 24, harimo ijambo bavuze uburyo Imana yaremeye Adamu umufasha, aravuga ngo
Imana ubwayo niyo haya Adamu umufasha yamuhaye umufasha ukwiranye yamuhaye umufasha bakwiranye umufasha umeze nkawe waremewe kuba mugenzi we koko kandi washoboraga kuba umwe nawe mu rugendo no kwifatanya nawe Eva yaremwe mu rubavu rwakuwe muri Adamu bisobanura ko atagomba gutegeka umugabo we atagomba gutegeka umugabo ngo abe umutwe w'urugo cyangwa akandagirwe hasi mu birenge kisuzugurwa ahubwo yagombaga kumubira ruhande nko kumwunganira cyane uwo akunda cyane reka nsubiremo gatoya ndi kusoma igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page ya 29 avuga ngo Eva yaremwe mu rubavu rwakuwe muri Adamu bisobanura ko atagomba gutegeka umugabo ngo abe umutware w'urugo ahangaha bavandimwe ntabwo Imana yigeze yemera ko umugore aba umutware w'urugo n'umujyanama w'umugabo ubundi kandi ni inkora mutima mu muryango cyangwa ngo akandagirwe munsi y'ibirenge kinsuzugurwa rekada mu muryango ntabwo umugore ari umugarago ahubwo n'umujyanama afite agaciro maze umutwe akaba umugabo ahubwo yagombaga kumuha iruhande nk'uwo bangana uwo ukundwa no kurindwa n'umugabo we Eva yari kumwe n'Adamu igufa ryo magufa ye akarakomara ye yari Adamu wundi byerekana ubumwe bwari buri bwa bugufi bwo muri yo sana kuko ari nta muntu wakwa nk'umubiri we ahubwo yawugaburira akawukundwa akaza nk'uko Paul yabyandikiye itorero rya Efeso igice muri Efeso igice cya 5:29 niyo gituma umuntu azasiga se na nyina akaba n'umugore w'akaramata bombi bakaba umubiri umwe bavandimwe rero nguko uko Imana yaremeye Adamu Eva ntabwo yamuremeye abagore barenze umwe ahubwo yaremye umugore umwe kugira ngo igaragaze neza muri gahunda yayo rero ntabwo Imana yari yihenze ngo nibura wenda yagombye kuremera Adamu abagore benshi nk'uko mbisoma mu kindi no mu bindi bitabo yabona ko ari ingenzi ko umugabo azagira abagore barenze umwe yagombye kumuremera abagore benshi kugira ngo nibura wenda bororoke vuba ariko siko yabigennye nta niyo mpamvu yahaye Adamu umugore umwe muri gahunda rero nk'uko turi kuganira insanganyamatsiko ivuga ngo inkomoko y'ubuharike niyo soko y'umubabaro byaje kugenda bite cyane ko ubuharike bwaje kugaragara cyane mu muryango ariko se bwaturutse ahagana he gahunda y'Imana yari yo kugarura gahunda yayo mu gihe cya muri Edeni ariko ubuharike bwakomeje kwiganza cyane mu buryo butangaje ubuharike bwaje gute reka dukomeze dusome Bibiliya cyane mu gitabo cyitangira igice cya 4:16 ahanditswe ngo nuko Kayini ava amaso y'Uwiteka atura mu gihugu cya Edodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni kandi Kayini atwika umugore we inda abyara Henoki yubaka umudugudu awitirira uwo mwana Henoki Henoki abyara Haradi Haradi abyara Heberi Heberi abyara Metuseli Metuseli abyara Rameki Rameki arongora abagore babiri umwe yitwa Ada undi yitwa Ezira ni ukuvuga ngo uwo mu rubyaro rwa Kayini witwa Rameki niwe uje akora icyaha gikomeye cyane agira umugore wa kabiri ariko nyamara ntabwo Imana yari yarabyemeye ko umuntu azagira abagore barenze umwe ubwo rero nta wundi wabizanye ni Rameki reka turebe muri cya gitabo abakurambere n'abahanuzi page 59 59 dusome mu ijambo rikomeye cyane ahanditswe ngo ku cyaha cyo kwica cyatangijwe na Kayini ni ukuvuga ngo uwazanye ubwicanyi bwa mbere nta wundi ni Kayini uwo niwo wazanye niwo wabaye isoko ryo kwica noneho Rameki wavutse mu rubyaro rwa 5 yongeraho kugira abagore benshi kandi arangwa n'agasuzuguro
no kwishyira hejuru hanyuma yemera imana yemera imana no kuvuga ngo Lameki yakoze icyaha gikomeye cyane mu rubyaro rwa Kayini rwa gatanu uwo ni Lameki waje agira abagore barenze umwe maze yishyira agira agasuzuguro no kwishyira hejuru hanyuma yemera imana ariko agira ngo atagerwaho n'ingaruka z'ibyabaye kuri Kayini yishakira umutekano we bwite no kuvuga ngo ingaruka zabaye kuri Kayini ni ukubiga icibwa ariko noneho Lameki we yaje asa nk'uwemeye imana kandi atayemeye nk'uko biri ahubwo atinya ingaruka zabaye kuri Kayini kugira ngo nawe imana itaza kumugira igicibwa rero bavandimwe ngo uko byagenze mu rubyaro rwa mwene muntu haje mw'ubuharike ariko imana ntabwo yari yarabyishimiye ko ubuharike bwazaza nkuko biri ahubwo buzanywe n'icyaha nkuko tubisomye mu ijambo ry'Imana noneho rero byaje kugenda bite rero nuko haje kuboneka n'umubakiranutsi baje kwigana umugenzo wo kugira abagore benshi ubwo ndavuga uwa mbere Aburahamu uwa kabiri Yakobo uwa gatatu Dawidi uwa kane Salomo reka se nkuvuga abo gusa cyane kuko ari nabo babaye birangirire mu murimo w'Imana ariko bavandimwe byari ikibazo gikomeye cyane kandi Imana ntabwo yabyemeraga ko umuntu agira abagore benshi ariko reka turebe abantu bazanye abagore benshi ese byarabahiriye reka da ka Aburahamu iyo dusomye itangira igice cya 16 dusanga hari ikintu cyaje kubaho amaze kugira umugore wa kabiri ku murongo tangiriro igice cya 16 murongo wa 4 aho dusoma ngo aryamana Lameki nako Aburahamu amaze kugira abagore benshi haranditswe ngo aryamana Hagari asaminda bimusuzuguza nyirabuja uyu igihe Aburahamu yaramaze kubona atashobora kuzabyara Malayika kandi yaramubwiye ko urubyaro rwe ruzangana n'inyenyeri zo ku ijuru yaje kwigira inama zo gushaka umugore wa kabiri maze aryamana n'umuja we amaze kumutera inda mazuriya muja aza gusuzugura nyirabuja Sara abwira Aburahamu ati we murwa kwanjye kube kuri wowe ko nashyize umuja wanjye mu gituza cyawe maze abonye yuko asamye inda biramusuzuguza Uwiteka bariwe uducira urubanza wowe nanjye nukuri kabone nubwo Sara ari we winginza Aburahamu kugira abagore benshi kuzana uriya mugore wa kabiri ndagira ngo mbabwire neza ko icyo cyaha mu kanya gatoya yagereje ku mugabo we wari umuryango w'umunezero waje kuba umuvurungano maze noneho ibyari umutekano ntabwo byaje kuba umutekano uwo rero ni kuri Aburahamu n'ukuntu byaje kutamuhira maze ibyari amahoro siko biza kuba kwangirika cyane noneho mu rubyaro rwa Aburahamu umwuzukuru we Yakobo nawe yaje kugira abagore benshi iyo dusomye mu gitabo cy'itangira igice cya 30 uhereye ku murongo wa 3 ugeza ku murongo wa 15 ibyerekeranye amahane muje mubona mu miryango no gucana inzaratsi nta handi byakomose ni kwa Yakobo muzabisoma mu itangiriro ha kiriya gice mbabwiye ubwo uwitwa Leya na Rasheli bagiranaga amahari n'ishyari ku murongo wa 3 aramusa ati dore umuja wanjye biruha umugira inshoreke kugira ngo babyare ku mavi yanjye nanjye mbone urubyaro kuri we uku rero niko byagenze kuri Rasheli arangije niko byagenze maze na Leya aza gushyingira Yakobo umuja we maze Yakobo agera abagore barenze babiri ahubwo bane bitewe n'amashyari kandi abantu bose bari basangiye ababyeyi bari basangiye umubyeyi ubwo ndavuga Leya ndetse na Rasheli hari ku murongo wa 9 Leya abonye yuko yarekeye kubyara yenda Zilupa umuja we amushingira Yakobo Zilupa umuja wa Leya babyarana na Yakobo umuhungu nuko Leya aravuga ati mbonye umugisha amwita Gadi Zilupa umuja wa Leya babyarana yako umuhungu wa kabiri Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abakobwa bazanyita uhiriwe amwita Rasheli mu isaro ry'ingano Robeni ajya mu gasozi abona madadayimu ayazanira Leya Rasheli abwira Leya ati ndakwingizema ku madadayimu y'umwana wawe nawe aramusubiza ati ko ati kuntwara umugabo biroroheje none ashaka kuntwara amadadayimu y'umwana wanjye
reka nse nkusobanura aya madadayimu epfo barayasobanura baravuga ngo amadadayimu ni imbuto abisereri bibwira yuko uziriye zimukundisha uzimpaye nkuko nkuko bamwe babyibwira ku nzaratsi nguko rero byari biriho mu muryango wa Yakobo nawe turebe uyu ni Yakobo mu gice cya mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi reka dusobanure kuri uyu muryango wo kwa Yakobo ukuntu byagejeje kuba ku rupapuro rw'ijana na 66 ahavuga ngo icyaha cya Yakobo n'uruhererekane byagiye bikurikira icyaha cya Yakobo n'uruhererekane byagiye bikurikira icyo cyaha ntibyigeze bibura gushyira ku mugaragaro ingaruka mbi ingaruka zigaragaje mu mbuto zishaririye zo mu mico n'imibereho y'abahungu be ubwo abahungu bari bamaze gukura bakomeje kugira amafuti akomeye cyane ingaruka zo gushaka abagore benshi zarigaragaje muri uwo muryango icyo cyaha kibi cyane kigenda gikamya amasoko y'urukundo kandi gaca intege amasezerano yera yabahuzaga ishyari ry'ababyeyi benshi b'abagore ryazanya amakimbirane mu muryango abana bakuze batumvikana kandi badafite kwihanganira kuyoborwa maze imibereho ya se yijimishwa n'inkeke ndetse n'agahinda ni ukuvuga ngo iki cyaha ni kibi cyane cyaje gukamya amasoko y'urukundo iyo umuntu avuga ati Yakobo yagize abagore benshi Dawidi yagize abagore benshi Aburahamu yagize abagore benshi ubwo natwe twafata imiryango yo muri iki gihe tukayijyana kwa Yakobo ndagira ngo mbabwire bavandimwe ko abari ubuyobe bukomeye cyane cyane ko n'umugihe cya Yakobo bahuye n'ingorane cyane bikomotse mu cyaha cyitwa ubuharike iyo dusomye mu gitabo cya Samweli igice cya 11 murongo wa kabiri ndetse n'uwa kane ndetse na 25 muzisomera Bibiliya muzahasanga uburyo Dawidi yakoze icyaha gikomeye cyane cyo gusambana na Betisheba bitewe n'uko yaramenyereye kugira abagore benshi bikamuviramo kwica umugabo we akamwicisha inkota ikomeye maze noneho agacyura Betisheba iki kintu rero muri icyo gihe iyo dusomye dusanga guharika ntabwo byari bimeze nk'icyaha ahubwo byafatwaga nk'ibintu n'ibindi ni muri ubwo buryo rero bavandimwe nk'ababwiriza butumwa bw'ivugura n'ubugorozi tugomba kugaruka gatanga ka mbere Imana kiremera Adamu umugore ntituzjyana abizera mu gihe cya Yakobo nangwa se mu gihe cya Aburahamu nangwa se mu gihe cya Dawidi nangwa se mu gihe cya Salomo cyane mu gihe cya Salomo muzasome abami ba mbere igice cya 11 murongo 3 ni ukuvuga ngo Salomo nk'umunyabwenge w'umuhanga amaze kugira abagore benshi abagore baramuyobeje maze atangira gusenga izindi mana bwa bwenge yagize gatanga ka mbere buhita buhindana bitewe n'abagore benshi ni muri ubwo buryo rero bavandimwe nababwira nti ngiyi ingaruka yo kugira abagore benshi ariko wazanye ubuharike bwaje gute bwakomotse mu rubyaro rwa Kayini mu rubyaro rwa Kayini bizanywe n'umuntu witwa Rameki wo mu rubyaro rwa gatanu rwa Kayini reka tujye ahantu hakomeye cyane ari nayo ngingo turi buze guhiniraho itangaje itubwira ngo umugambi w'ubugorozi nyakuri umugambi w'ubugorozi nyakuri se ni uwuhe kuko iki kintu wenda hirya no hino muzagenda mubyumva bavandimwe abantu benshi bavuga ngo ni abagorozi ariko nyamara ntibagarure ubutumwa gatanga ka mbere cyane k'ubugorozi icyo busobanuye ni ukongera gusana ntabwo ari ugusenya ahubwo ni ugusana kandi ni ugusana amahame yasenyutse umwanzi yagiye yigabiza akayasenya uhereye ku mubatizo ifunguro ryera ubukwe ndetse n'ikindi n'isabato ndetse n'ijambo ry'imana rero ahangaha turi kujya kuvuga cyane ni ku byerekeranye n'ubukwe kandi anabyo byitwa guharika byiganje mu madini atandukanye reka benshi bajya bagenda babita inshuti z'itorero ngo ni inshuti y'itorero bakanga kumuha inshingano bitewe n'uko afite umugore wa kabiri ariko bakanga no kumushyira hirya bakamwita inshuti y'itorero ariko nta waba inshuti y'itorero ahubwo icyo nagusaba kuba inshuti y'imana kuko imana niyo izajyana ubwoko bwayo mu ijuru ntabwo izajya ari inshuti z'itorero aya mujye mube inshuti z'imana niyo mpamvu rero umugambi w'ubugorozi ni ugusubira muri Edeni reka dusome
maraki gice cya kabiri murongo wa 14 kugeza kuri 15 ahanditswe ngo cumi na kane ndasoma nti nyamara murabaza muti impamvu ni iki impamvu ni uko Uwiteka wawe mugabo guhamya ibyawe n'iby'umugore wo mu busore bwawe wariganije nubwo yari nubwo yari mugenzi wawe akaba n'umugore mwasezeranye isezerano mbese ntiyaremye umwe n'uwaho yari afite umwuka wisagutse icyatumye ari umwe ni iki ni uko yashakaga urubyaro rwubaha Imana nuko rero murinde imitima yanyu hatagira uriganya umugore wo mu busore bwe no kuvuga ngo Imana ahangaha bijye gushyira mu isezerano rya kera mu isezerano rishya ntaho dusanga abakurambere bigeze bagira abagore benshi ahubwo Marake nk'uwabayeho mu gihe cya Kristo aravuga ngo Imana yaremye umwe kubera ko yashakaga urubyaro rwubaha Imana ndagusaba rero muvandimwe kugira ngo nawe wongere wibuke uko Imana yavuze mu mugambi wo muryango mwiza kugira ngo abantu b'Imana bongere bashake kugira urubyaro rwubaha Imana. Reka some kino gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi mu page ijana na mirongo itanu ngira ngo igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi page 115 araho dusoma amagambo akomeye cyane havuga ngo amabwiriza yahawe Aburahamu ku byerekeranye kwera kw'imibanire y'abashakanye yagomba kubera icyigisho ku bantu ku bintu byose ni ukuvuga ngo reka nse musubira hari haruguru mu gihe cya Aburahamu ari nawe sogokuru w'abizera ni ukuvuga ngo turabuzukuru ba Aburahamu nk'uko tubyiringira nk'uko tubyizera impamvu turabuzukuru ba Aburahamu ni uko Aburahamu yagaragaje gukiranuka maze abera abizera bose icyitegererezo reka tubisome Sara abonye yuko amahane ya Shimayeli azakomeza kubaviramo urwango hanyuma yinginga Aburahamu ngo asezerere Hagari na Ishimayeli mu ihema uwo mukurambere yagize agahinda gakomeye mbese ni buryo ki yashobora kwirukana Ishimayeli umuhungu we kandi yaramukundaga cyane mu kushoberwa kwe yinginze Imana ngo imuyobore Uwiteka akoresheje Malayika wera amubwira kwemera Sara ibyo yifuza urukundo yakundaga Ishimayeli cyangwa Hagayi sirwo rwagombaga kumubera igisitaza kuko ubwo ari bwo buryo bwonyine yashoboraga kugarura umunezero n'ubwumvikane mu muryango we ni ukuvuga ngo nta kindi Aburahamu yagombye gukora ngo nibura wenda uriya muryango wongere ugarurwemo umutekano uretse kumvira amabwiriza Imana yamuhaye ni ukuvuga ngo hepfo baravuze ngo amabwiriza yahawe Aburahamu ku byerekeranye kwera kw'imibanire y'abashakanye yagomba kubera icyigisho abantu b'ibihe byose icyo cyigisho gihamya ko uburenganzira n'umunezero w'iyo mibanire bigomba kubumbatirwa n'ubwitonzi bwinshi nubwo byaba bigomba bisaba kwitanga gukomeye Sara niwe wenyine wari umugore w'isezerano ya Aburahamu nta wundi muntu wagombaga kugabana nawe ibyo yari afitiye uburenganzira yubahaga umugabo we kandi kubera ibyo agaragara nk'icyitegererezo gikwiriye ariko ntiyashakaga ko Aburahamu agira undi akundwakaza kandi Uwiteka ntiyigeze amucyahira ko ategetse ko umugabo we yirukana mukeba we Aburahamu na Sara bombi ntibiringiraga imbaraga z'Imana kandi iri ni ryo kosa ryatumye ni ukuvuga ngo ntabwo Imana yigeze ibwira Aburahamu ko nibura agomba kumvira umutimanama we cyane ko Aburahamu yashakaga kwibanira na Ishimayeli na Hagari ariko kuko Aburahamu yagomba kuba sekuruza w'abizera Imana yamutegetse kumvira Sara kugira ngo umuryango we ube icyitegererezo kuva mu gihe cye kugeza muri gihe tugezemo niyo mpamvu rero bavandimwe nshuti z'Imana nababwira nti ubutumwa bwiza ni umugabane ukomeye cyane kandi wera ugomba gutuma abantu b'Imana bagaruka gatanga ka mbere mu muryango w'ijambo ry'Imana niyo mpamvu nshaka kugira ngo nsome iki gitabo kuko abantu benshi baravuga bati ibyo ari byose umuntu yagize abagore babiri cyangwa batatu akakira ubutumwa yakomeza kubana nabo ngabo nta mpamvu yo kujya gushaka abandi
ngo abagereke aho ngaho ikindi kandi ntiyakwemererwa kubata nangwa se gutandukana nabo ahubwo agumana nabo nkuko Aburahamu nkuko Yakobo yabageze abagore benshi ariko bavandimwe umugambi w'ubugorozi nyakuri nta wundi nguyu urugo rwa Kristo page 96 reka dusome amagambo 96 twumva umugambi w'ubugorozi nyakuri ku ngingo yerekana n'ubukwe cyangwa se ubuharike hara 96 haranditswe ngo kuko byagendekeye impano zose zagatangaza imana yahaye umuntu n'ubukwe nabwo bwahindanijwe n'icyaha ni ukuvuga ngo imana yari yaragenereye kugira ngo umugabo anezezwe no kugira umugore umwe kandi ngo ashimishwe no guhagarara neza kugira ngo umuryango we unezerwe kandi ugire umunezero mu buryo butangaje ariko noneho ngo ubukwe bwaje guhindanwa n'icyaha ariko ubutumwa bwiza bugo bufite umugambi wo kugarura iryo hame mu kwera kwaryo no mu bwiza bwaryo bwa gatanga kambere ni ukuvuga ngo umugambi w'ubutumwa bwiza ni ukugarura iryo hame no kwera kwaryo bwa gatanga kambere yese gatanga kambere ni kwa Yakobo gatanga kambere ni kwa Dawidi gatanga kambere ni kwa Salomo gatanga kambere ni he gatanga kambere ni muri Edeni igihe Imana yahaga Adamu Eva rero bavandimwe nshuti z'Imana nta kindi gikwiriye kandi kiriho muri kino gihe uretse guhagarara neza tugahagarara amahame y'ijambo ry'Imana tugafata ubugorozi tugasana ihame ry'ubukwe kuko ihame ry'ubukwe ni naryo rikwiriye muri kino gihe cya none kugira ngo rihagararwe neza abantu basobanukirwe neza maze noneho bato kujya bavuga bati twagera abagore ariko hari n'ikintu njya ntekereza ese uko niba umugabo yemerewe kugira abagore benshi nawe hereho umugabo wenda unyumva ese umugore wawe agize abagabo benshi wabigenza ute kuko Paul yaravuze ngo muri Kristo nta mugabo nta mugore bose ni bamwe wabikora wese wabyemera ntibishoboka niyo mpamvu rero Paul yandikiye Abakorinto ngo umubiri w'umugabo utegekwa n'umugore n'umubiri w'umugore utegekwa n'umugabo ntabwo ari wowe ugomba gutegeka umubiri wawe ahubwo umugore wawe ni wowe ugomba kuwutegeka rero iyo ugize abagore benshi wari umupagani nyuma yaho ukaza kwakira ubutumwa ese ijambo ry'Imana ribivugaho iki ufite abagore benshi uri umupagani bavandimwe ikintu narimo mvuga ni ijambo nshaka kugira ngo nsobanure neza cyane ku bantu bavuga bati umuntu n'umupagani ari hirya noneho mu bupagani bwe yagize abagore benshi ubutumwa bwiza bumugezeho ese yakora iki kugira ngo atunganire Imana ngaho abafite igitabo cyitwa umurimo wo kubwiriza ubutumwa 156 hari ijambo rivuga rityo riti umucyo ugaragaza amafuti mu gihe umwijima we uhisha amakosa ikigaragara cyerekana ko umucyo ari umucyo ni ukugaragaza amafuti akagaragara ko yakabaye kose maze noneho umwijima we ugahisha amakosa kandi mu gihe umucyo uje imibereho n'imico igomba guhinduka ikajya mbere ni ukuvuga ngo ntabwo ugomba gukomeza kuba nk'uko wari uri ahubwo hari ikintu kigomba guhinduka maze noneho ukajya mbere kugira ngo igirane umushyikirano nawo ibyaha byakozwe kera bitewe n'ubujiji bw'ubuhumyi bw'ubwenge ntibishobora kongera kwihanganirwa hatabayeho gucirwa ku iteka ni ukuvuga ngo ibyaha waba warakoze kera bitewe n'ubujiji bw'ubwenge nk'uko Bibiliya itubwira ngo iminsi yo kujijwa uwiteka yarirengagije ari gutegeka abantu bose bari hose kwihana rero kwihana nta kindi ni ukubabazwa n'icyaha ni ugicikaho uko umucyo urushaho kugaragara cyane abantu bagomba kwigorora bagakura bakezwa nawo n'ibitaba bityo bazononekara kandi bashinge amajosi nka mbere rero bavandimwe ntabwo iyo umucyo uje abantu bagomba kwigorora kwigorora k'umuntu waharitse ni ugusubira muri Edeni nk'uko Imana yabivuze gatanga ka mbere nk'uko Imana yabigaragaje kwa Adamu igihe yamuhaga Eva
rero hari ikintu kiriho kivuga kiti ibyo ari byose urukundo rw'Imana rwakwihanganira amafuti reka ntibaho ahubwo urukundo rw'Imana rubabarira amafuti urukundo rw'Imana rubabarira ibyaha ntabwo rwitwikira ahubwo rubabibabarira rukabihanagura hari ikintu kibaho rero kandi kibabaje nukuma umuntu ni umunyarukundo umuntu afite kugira neza umuntu rwose afite ubutumwa bw'urukundo bw'imbabazi kugeza igihe abwira umugabo ufite abagore benshi ngo Imana izamwemera kandi kabone nubwo agifite umugore wa kabiri agifite ubuhemwe hemukiye ku mugore wa mbere nangwa se umugore w'ibyo umugabo w'abandi ibyo ntibiriho ngaho muzasome mu gitabo cyitwa ibihamya by'itorero umuzingo ni wa kabiri page 250 ahanditswe ngo idini rifata icyaha nk'icyoroheje gishingikirije ku rukundo Imana ikunda umunyabyaha rizitaye ku bikorwa bye riba ritera inkunga umunyabyaha rimwizeza ko Imana izamwemera ngo nubwo yakwigumira mucyo azi kwari kibi n'umuntu wari we wese ntawe uyobe kugwarika ari cyaha niyo mpamvu tugomba kugaragaza neza ubutungane bwa Yesu buri munyabyaha wese akayoboka ntama Imana ikuraho ibyaha by'abari mu isi ibyo nibyo abantu bamwe bakora bibwira ko bizera ukuri kw'iki gihe ukuri ntikwinjiye mu mibereho yabo niyo mpamvu idini nk'iyo itagira imbaraga zo kubazana kugukiranuka rero bavandimwe reka tujye mu idini y'ukuri igomba kugaragaza gukiranuka kwa Kristo kandi kagaragaza impano nziza yo kubyarwa ubwa kabiri hari kini kibaho abantu benshi bakunda kuvuga bati Yakobo yagize abagore benshi Dawidi yagize abagore benshi Salomo yagize abagore benshi ijuru abantu bakura mbere bazanyuramo bajya mu ijuru iyo nzira n'undi wese wa kino gihe azayoboka iyo nzira ariko siko biri iyo dusomye iki gitabo cyitwa ubutumwa umurimo wa Kristo page 110 ntabwo habyemera haravuga ngo umucyo utumurikiye urutabyihabya wamurikiye ba data ntidushobora kwemerwa cyangwa duhabwe icyubahiro n'Imana dukoze gusimira imisani y'abakurambere bacu bakoze kugira ngo Imana itwemere kandi duhe umugisha nk'uko nabo yabemeye kandi kabaha umugisha tugomba kwigana ubudahemuka n'ishyaka ryawo tukagenda uko umucyo twawe uri nk'uko nabo bagendeye umucyo bari barakiriye tugomba kwigana ubudahemuka n'ishyaka ryawo none se tuvuge ko no kugira abagore benshi kwa Salomo ari ubudahemuka no kugira abagore benshi kwa Dawidi ari ubudahemuka oya ntabwo tugomba kwigana abakurambere tugomba kugendera mu mucyo kutumurikira nk'uko n'abagendeye mucyo ubamurikira mu gihe cyawo noneho rero hefati tugomba kugendera mu mucyo kutumurikira n'ibitabiryo uwo mucyo uzahinduka umwijima reka mbabwire ko muri iki gihe cya none ababwiriza b'ubutumwa bw'ivugurura n'ubugorozi tugomba kugarura amahame gatanga kambere Imana ihanga ubukwe tutabajyanye kwa Salomo tutabajyanye kwa Dawidi tutabajyanye kwa Yakobo ahubwo tukabasubiza muri Edeni ni muri ubwo buryo rero reka dusome igitabo tugiye guhiniraho cy'Abatesalonike igice cya kane Abatesalonike igice cya kane ahanditswe amagambo akomeye twumve nako Pawulo nawe ukuntu yavuze avuga ibyerekeranye no gushyingirwa ati gice cya kane murongo wa gatatu ndetse n'uwa kane ahanditse ngo icyo Imana ishaka ni iki ni ukwezwa kwanyu no kwirinda gusambana umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we wezwe ufite icyubahiro ni ukuvuga ngo umuntu wese muri mwe amenye gutegeka umubiri we kugira ngo wezwe ufite icyubahiro hepfo barabisobanuye kugira ngo icyubahiro cyangwa amenye ko akwiriye kwibonera uwe mugeni mu buryo bwera bw'icyubahiro rero ntabwo kugira abagore benshi ari uburyo bwera bw'icyubahiro ndetse bahamagaye n'inyangamugayo ntabwo abantu bagize abagore benshi bajya bitaba mu bantu bagomba kuba ari inyangamugayo cyane kuba barahemukiye bagenzi babo Imana Data wa twese dufashe muri aya masaha ikomeze kutwungura ubwenge n'ubumenyi ikomeze gutuma dusobanukirwa n'ijambo ry'Imana ryerekana ngo inkomoko y'ubuharike ndetse n'isoko y'umubabaro mu miryango nk'uko twabibonye imiryango myinshi yagiye yangirika bitewe n'ubuharike
akaba ari umugambi w'ubutumwa buheruka muri kino gihe bugiye gusubiza ihame ry'ubukwe muri Edeni maze noneho tugasana ayo mahame n'uburyo yagiye yangirika. Reka dusaba Imana Data twese kugira ngo itwunganire kandi ide gusobanukirwa n'ukuri maze duherere mu ruhande rw'ukuri rw'ijambo ry'Imana kuruta guherera mu ruhande rwo kwa Rameki, cyane ko Rameki ari warogoye gahunda y'ubwenge bw'Imana. Reka muri aya masaha natwe tutokorogoya gahunda y'ubwenge bw'Imana, ahubwo tujye muri gahunda nziza kandi ikwiriye Imana ibitubashije kandi biduhere ubuntu mu izina rya Yesu. Reka mbere yuko dutandukana dusenge Imana. Data wa twese udukunda uri mu ijuru, tugushimiye ijambo ryawe uduhaye muri aya masaha, tugusabye kugira ngo usa n'ingo zagiye zisenyuka kandi none uduhe kongera gusubira gatanga ka mbere uhanga ubukwe, uturinde ubuharike muri iki gihe kandi uduhe umucyo kugira ngo tuwumurike nk'uko biri. Ibyatuma uhabwa icyubahiro, imiryango myinshi ikongera kubaka ikanga uko ushaka, ubidusangize nawe ukunda bose mu izina rya Yesu. Amen. Amen.